Umwe mu basenateri hano mu Rwanda ni Emmanuel Havugimana ku rukuta rwe rwa Twitter yagize ati "Biteye impungenge koko ariko abubaka imiturirwa bakwiye kujya babyibuka bakazamura grillage y'ukuri balustrade byibura kuri metero imwe na santimetero 50 abashaka kwiyahura bakajya ndetse barya cyangwa se banywa uburozi cyangwa se bijugunya munsi y'imodoka ariko imiturirwa bakayireka." N'ubutumwa yashyize ku rukuta rwe rwa Twitter nk'uko nari maze kubikubwira. Abanyarwanda benshi babyakiriye nabi dore ko babyakiriye mu buryo bubabaje kandi buteye agahinda kuba umuntu ukomeye mu Rwanda, umuyobozi ukomeye ni senateri mu gihugu cy'u Rwanda ndetse yashengura imitima ye benshi badafite ubuzima bwiza dore ko baba banafite n'ibibazo bigiye bitandukanye bituma biyahura. Icyase gikurikiraho nuko senateri Havugimana uvuze ko abiyahura bakwiye kunywa cyangwa se bakarya uburozi aho gusimbuka etaje yasabye imbabazi. Reka nkugezeho iyi nkuru kano kanya niba utarayimenya. Senateri Emmanuel Havugimana yasabye imbabazi kubera amagambo aherutse kuvuga agaragaza ko abubaka inzu ndende mu mujyi wa Kigali bakwiye kujya bazamura uburebure bw'ibyuma bibuza abantu kugwa ndetse bizwi nka garde-fous. Ubundi abiyahura bagakoresha ubundi buryo. Ibi senateur Emmanuel yabitangaje mu butumwa yashyize kuri Twitter ku 18/2021 nyuma y'uko hamenyekana inkuru y'uyu mukarani ndetse wagerageje kwiyahura ku nyubako y'isoko ry'inkundamahoro iherereye Nyabugogo. Kimwe n'abandi banyarwanda benshi, senateur Havugimana yunyuje kuri Twitter yagize ati "Icyo avuga kuri uku kwiyahura gusa abantu baza kugaragaza ko ibyo yavuze bidakwiye." Muri ubu butumwa yamaze gusiba yavuze ko abubaka inzu bajye bashyiraho utwuma tureture tuzwi nka grillage kugira ngo bikumira ndetse bifashisha inyubako mu kwiyahura. Senateri Havugimana yavuze ko abagiye kwiyahura ndetse bajye bakoresha ubundi buryo ubu butumwa ntibwakiriwe neza ndetse n'abakoresha imbuga nkoranyambaga bagaragaje ko iyi mvugo ihutaza abafite ikibazo mu mutwe ndetse mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe bityo ikaba idakwiye. By'umwihariko rero ku muyobozi uri ku rwego nk'urwe witwa Jedeo yagize ati "Nyakubakwa mu byubahiro byanyu kugira abantu inama yo kwiyahura bakoresheje ubundi buryo ntabwo bikwiriye, ntibikwiye kuvugwa na senateri nkawe. Imbaraga zikwiye gushyirwa mu gukemura ibibazo bituma biyahura ndetse mushyireho uburyo bwo kuganiriza abantu nk'igisubizo kimwe muri byinshi." Nyuma yo kubona ko ibyo yavuze bitakiriwe neza n'abanyarwanda ndetse n'abandi bumvaga ururimi rw'ikinyarwanda, senateri Havugimana ko meje ndetse gusobanura ibyo yavuze agira ati "Imyubakire y'imiturirwa yahindurwa kugira ngo ndetse ntikoreshwe mu buryo bwo kwiyahura nko guhera kuri etaje ya gatatu ntibashyireho utubaraza naho kwiyahura byo bizahoraho." Yakomeje avuga ko imvugo ye itarigamije kwigisha abantu kwiyahura ahubwo ko byahozeho no kuva kera. Ati "Mwanyumvise nabi rwose, kwiyahura byahozeho kuva kera ntibizashira, ariko uburyo abantu biyahura byo ndetse umuntu yagira icyo abikoraho ntawe nigishije uko biyahura uretse ko n'ibitabo bivuga byanditswe kuva kera. Ndashaka ko abantu bareka gukoresha imiturirwa biyahura n'ingaruka z'amateka mabi igihugu cyanyuzemo, ahubwo ubushakashatsi bwagaragaje ko nk'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 zo ababyeyi bazasigira ndetse aba bakomokaho abantu bakomeza bakigisha by'umwihariko rero bakanaganiriza abahungabanye kurusha abandi. Ngira ngo muri kubona byinshi cyane kandi byimbitse ku bagiye batanga ibitekerezo kuri aya magambo senateri yatangaje atakiriwe neza n'abanyarwanda nyuma yaho ahita asaba imbabazi. Reka dukomeze kugenda tukubwira iyi nkuru ko yagenze. Uyu yitwaraho Ncungu yagize ati "Muri make ikibazo mukibona ndetse ku miturirwa ku rukuta ndetse by'umwihariko rero ati mushobora kuba mubona ikibazo ku miturirwa kuruta uko ukwiyahura ha imiturirwa ndetse yubahwe abiyahura basubire mu gukoresha uburyo gakondo umugozi." Emmanuel Havugimana, imyubakire y'imiturirwa yahindurwa kugira ngo ntikoreshwe mu buryo bwo kwiyahura ndetse nko guhera kuri etaje ya gatatu ndetse ntibashyireho urubaraza naho ndetse kwiyahuraho bizahoraho. Ahangaha niho yakomezaga kugenda agira ati "Mwanyumvise nabi, bisobanuro bya senateri Havugimana byabaye nko kumena lisansi mu muriro maze abakoresha imbuga nkoranyambaga bakomeza kumwereka ko ibyo ari kuvuga bidakwiye kandi ko bitatanga igisubizo ndetse ku kibazo cy'umubare munini w'abantu bakomeje kwiyahura." Mu gitondo cyo kuri uyu wa 19/2021 senateri Havugimana abinyujije kuri Twitter yasabye imbabazi, yavuga ko ndetse iki kibazo cyo kwiyahura yagifashe mu buryo budakwiye.
Ati ndasaba imbabazi kubera ubutumwa nanditse kuri Twitter. Ndemera ko iki kibazo cyo kwiyahura n'ubuzima abwo mu mutwe muri rusange gikwiye kwitabwaho inzego zose bireba ndetse zikabiganiraho. Ngiye gufata umwanya wo kurushaho kubisobanukirwa nsabye imbabazi ku buryo ndetse nafashe iki kibazo. Uku gusaba imbabazi kwakiriye neza na bamwe abenshi bamwereka ko ndetse bamababariye ndetse ko bibaho umuntu yavuga ikintu atumva uremere bwacyo neza. Reka dukomeze kugenda tukubwira ko inzobere zivuga ko ndetse iyo habayeho kwiyahura bo bitangaza bakuriye kwitondera cyane imvugo bakoresha kuko ndetse bititondewe ndetse nabyo bishobora gutera ikibazo bikaba intandaro yo gushishikariza abandi kwiyahura suicide contemptions. Bavuga kandi ko atari byiza kuva wiyahuye cyangwa se ndetse kubisiragiza kuko bishobora gutuma abandi babitekereza bumva ko ari ibisanzwe cyangwa se ari uburyo bwiza bwabafasha kugira byibaruko rero kuba bakemura ibibazo bafite bakaba ndetse bakira akababaro bafite. Reka dukomeze kugenda tukubwira ko kuvuga kuri iyi ngingo mu ruhame inzobere zivuga ko ari byiza kubigaragaza nk'ikibazo cy'ubuzima aho ndetse kubifata nk'icyaha cyangwa se byacitse. Senateri Emmanuel Havugimana yasabye imbabazi kubera iyi mvugo yakoresheje mu biyahura. Reka dukomeze kugenda tukubwira n'andi makuru menshi agiye atandukanye ari kugenda avugwa ariko n'andi makuru ngo ufite yihutirwa harimo n'aya ngaya nta gucika nayo ni ingenzi kandi arareba abanyarwanda bose muri rusange. Imana ikomeze kubarinda ari nako kandi dukomeza gufatanya kwirinda icyorezo cya COVID-19. Reka nkubwire ko ubu ku mbuga nkoranyambaga zacu ndavuga Facebook, Twitter ndetse na Instagram hose ni Mboni TV maze ukomeze kugenda uryoherwa n'ibindi biganiro bishya cyo turi kugenda tubategurira umunsi ku munsi ari nako kandi niba utarakora subscribe wakihutiye gukora subscribe ndetse ugakomeza kugenda ugizwa amakuru mashya kandi abagezweho gatanu kuri gatanu. Mwakoze cyane Imana ibarinde mukomeze kugubwa neza. Iyi ngiyi ni Mboni TV. Makuru yo mu karere k'ibiyaga bigari. Imiryango irenga 40 iharanira uburenganzira bwa muntu hirya no hino ku isi harimo n'iyahoze ikorera mu Burundi irasaba umuryango w'abibumbye guhoza ijisho ku Burundi kuko isanga iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu rikomeje gusubira inyuma. Ku ruhande rw'u Burundi bo basanga ibintu byararushijeho kujya mu buryo. Ni inkuru y'umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika Pierre Claver niyo nkuru. Amezi atatu aheze ni amashirahamwe yigenga ashimikira ko mu kwerekana ko agateka kazi na muntu mu Burundi kabangamiwe bikomeye. Amashirahamwe 43 harimo mpuzamakungu n'ayakorera mu Burundi yerekana ko kuva mu kwezi kwa gatanu hishwe abantu barenga 170 abarenga 100 baranyuruzwa n'ayabarenga 150 barafungibwa ubusa. Ayo mashirahamwe aharanira uburenganzira bwa muntu yahaye urwandiko inama nkuru y'umutekano ya ONU nijejwe agateka kazi na muntu muri ONU nyene asaba izo nzego ko zogumiza ijisho ku Burundi. Karina Terzakian aserukira Initiative pour les droits humains au Burundi IDHB rimwe mu yateye umukono kuri ubwo